Agahinda karakanyagwa. Kavuna wakavuna icumu sha. Kanicara ahangaha. Yewe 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 sha, uruwaso kavuna umuheto, mubwira ngo sigara ku muhanda ba wicaye untegereze nzane amandazi turye, sange wahise unkwepa. Do ngaho ngeze ya modoka imwe y'umutekano irantwaye, inkweto bazimvanyemo, barantimbuye. Ariko byose ni Ase ni so. Wavuze gake. Byose ni so. Uzi ko aryamye, wavuze gake. Kiraryamye se? Uragira ngo naza aragutimbura. Naho Si ubundi ubundi se? Uretse mbanze nkubaze, kumera ukuva hariya ugiye ngo nsigare mpagaze, ukagenda ukabyariraho Nyandwi Nyaminani, wari ukiri kugira ute hariya? Si byo nkubwiye ngo guma ahangaha nzane amandazi nze turye dukomeze urugendo. Ubu ngubu twabaga Umva ukuntu byagenze. Naricaye yenda burya wa munsi unsigariye ngo nanjye ndagutegereje, ngo ugiye kugira ute, ngo ugiye kuzana Ugiye amandazi sha. Buriya wamaze kugenda, cya gisaza kiba kiraje. Iso. Uravuga gake atatwumva arimo hariya. Iso akuranya yakuvuna umuheto nyago. Ariko n'ubundi nanjye naje kuvumbura yuko utari uwa Kimonyo. Wowe naje gusa, ariko ikibazo kinyobera ni uko imitwe ni imwe. Sha! Nkabo wande, nkabo wasiko mudugudu. Njya njyabwira mudugudu siko ibyahutwa nkabaho nta data mfite. Umva rero ndakubwira, yewe ndimo ndavumbura, ni ukuri nubwo uri kubihakana. Sha yambwiye inkuru, sinzi ngo ndayihera he. Imeze ute? Uzi ko ambwiye ngo mama ngo yirirwaga iwanyu, ngo yarazaga so icyumweru cyose, ngo akagaruka akaraza mudugudu ari we ba, ngo kanawe akamuraza ngo nk'ukwezi, ngo ariko ngo papa ngo niwe yarazaga igihe kinini. Uruba rurabaye rero. Nibaza Uzi ko ate? Nayaga nicara nkumva Kimonyo ari kwivugisha ngo umugore wa mudugudu nyoko, uri kumva, ngo yaragira gutya ngo ngaho ngo mudugudu ngo amaze kuvunura. Hari n'ukuntu bajya baserera na ya nshoreke yabaje kumusura, ngo n'ubundi ngo ntabwo mese ngo mukantuza. Ngo Ngo wagira Kimonyo yamaraga kuvunura, nyoko akaba yahaje, imvura ikaba iraguye. Nawe so yamara Yirirwa kugenda, mu rugo. Data nawe akaza kuvunura. Si yataharagara kubera ko urwagwa Kandi rwahiye. hari n'ukuntu ajya anyurira nkabyibazaho, ngitu ngo nabyirwa n'ikintu butari wa Kimonyo. Yego sha, kumbe nibyo, yego yo mawe, ishyano riraguye kuri uyu musozi dawe. Bivuga se uzi neza nimba koko ibyo avuga ari byo? Hora hora wumve, ngaho mweberwa impamvu Kimonyo nyihakana ko mbikemanga. Heee! Wavuze gake, uzi ko aryamye, ashoboye kuba ari kutwumva. Oya. Ahubwo umva nkubwire rero. Ese ubundi ko numvise ngo so ngo afite undi mwana mutoya? Izo rero ni so. Reka. Uri umukozi we, jyewe uriya n'uwo murambika Njyewe ukuguru nubwo ukabihakana. Ambwira ngo ndi umukozi, njyewe uriya ni data. Ntago ari so. Nuko rero ese ubundi ngira gutya njya kubona mbona haje umugore, mbona azanye umukobwa w'inkumi. Ngo ni umwana. Ah, umwana wawe, umwana ufite amabere angana kuri si inkumi. Yeee! Cyangwa usanga ari umwana akaba nyine yaravumbutse. Wenda. Nuko mbone barayicaye aho ngaho, mvuga ati: "Ese nyashya noneho nakoze iki mwakabyaramwe, ko nteruka gucukura ibijumba by'abandi, ko nta myumbati y'abandi mperuka kujyamo, ko nta mapera y'abandi nagiyemo, noneho ko nta voka noneho twataze, urabizi ko zimwe twataze injangwe yazitwaye." Mvuga ati: "Twakoze iki noneho?" Ndavuga ati ariko hagati aho ngo bamaze, nuko umugore araza: "Niko sha, ntabwo nitwa sha, nitwa Nyashya." Ngo: "Ibyo witwa byose gurisha." None ashaka kunkanga. Ndavuga ati: "Ariko se niba uje ugiye kundega, n'ubundi wari kujya kwa mudugudu, ahangaha ntabwo ari kwa mudugudu, ni kwa Kimonyo." Ngo: "Hoya," ngo "ndashaka ngo umugabo w'ahangaha," ngo "papa se." Ariko mvuga, arambwira ngo: "Ese ngo uri umuhungu wa Kimonyo?" Ndavuga ati: "Cyane daha." Njya kumva abwiye umukobwa ngo wabonye musaza wawe, nahise nkubitwa n'inkuba, nuko Kimonyo arasohoka. None wari umuzi? Reka reka. Kuva wagera se? Njye nari nzi ko yatandukanye n'umugore nta mwana afite. Ari we nyiwe. Nkajya mvuga ati ubu ngubu imitungo izaba iyanjye njyenyine. None se shahu, reka mbanze nkubaze utarajya kure cyane. Aha. Ubundi ko twasangiye akabisi n'agahiye, kari wowe muntu unganiriza nanjye nkakuganiriza, cyane. Ubundi wa umbwije ukuri, Kimonyo mwamenye mute? Erega kuva kera nubwo nakubeshyaga cyagiye mu nkuzu uri umwana, narakubeshyaga kuba ko nabonaga nabona ntazi ibyo uri, ariko Kimonyo ngiye ndamuzi nta mwanya afite. Nibyo, si byo mpora nkubwira, ka gacupa kari kakugezeho ku buryo utabyibukaga. Narakubwiye ati nagize gutya nkaza, urabizi ko twabaga epfo iriya mu Gakombe, niho twabaga njye na mama. Noneho nkava mu Gakombe nje kwikinira umupira hamwe kuri cya kibuga cyanyu epfo hamwe ku Gashara. Noneho nagera mu rugo, mama akankubita ntashye, ngo kandi ngo nzakujyana ku Gashara iwanyu. Nabwo ati ese ku Gashara iwacu nzaba nsanze yonde, ko wambwiye ko nta data ngira, ko nta bakuru banjye ngira, ko nta mama wacu ngira, nzahoza njyanye kugira yonde? Nuko sinzi ukuntu rero nagize gutya njya kuragira. Ngiye kuragira inka zirona, mama arambwira ati rero ukomeze gutya untesha umutwe, mu gitondo cyakenda kujyana iwanyu kwa swa. Ya mama. Simpageze. Twasabize ko ataramye. Nuko yewe we. nkigera kwa Kimonyo yanjugunya nk'aho ngaho nkujugunya ibishingwe. None se ko najyaga nkunda kubona kuragiza inka ze? Kimonyo se ntabwo ashaka ko bigaragara ko ndi umuhungu. Ariko ngewe mama cyangwa mbona mutanasa, sinkubeshye. Nuko Kimonyo Aho gati nateye ibuye ku karere, mbona usa nk'umwana wa nkaho ushobora kuba ahubwo iso ari mudugudu. Reka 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 reka. Ubwire aha none ndi kumva twayavuga bukira bugacya, ahubwo mfitanye gahunda na Budensiya. Wa mukobwa wa mwepfo kwa Pelagiya, abaye nka rero ntabibona ngaho ngo tugiye ku ivomero. Amasaha ugiye yamaye kumuvomera. Yambwiye ngo izuba nirirasa amajyaruguru mpite ngenda, wese igaranga ndaje. Banguka. Nuva aha ngaha narasa. Bagira amapera unzanira. Sawa. Ariko se koko ibintu Magorwa mbwiye bibaye ari byo ra? Biraba ibyo niba amaraso n'abandi umuhungu wa Gatindi kari akavuna muheto ngo ni mudugudu aya. N'ukuntu baba we rero ukuntu narakoze amahano we, ejo bundi ukuntu namututse nkashaka no kumugarika mu muhanda we, araba atari data naba narakoze amahano we. Gatindi Magorwa. Ariko ubu iki cyana ntabwo kiba kibona yuko nshonje koko. Ariko ndapfuye noneho ndazibandwa nzerekeza he? Niko wicaye aho ngaho ukora iki? Reka nza tubonane sha, reka nza tubonane, umbwira ukuntu usigaye ufata umwana wanjye ukamufata ukamutarongeza mpaka n'i Kigali. Ariko ubundi urankanga unkanga ibiki ko buri munsi unziza ubusa, unziza ubusa, umuhungu wawe se uwunshuka, ikindi kandi noneho andusha n'ubwenge, njyewe ubu mpora iki ikindi? Nakubwiye ngo ibintu wigeze ku mwana wanjye nzagukubitira muri uru rugo uzahabona imbwa wiruka sha. Aha ushaka wareka amahane, niba ushaka kongera ntaragenda, ariko ikindi utazi mfite amafaranga. Reka nkubwire sha, mbere twaririye ayo mafaranga ntagashira, reka ndaze nkukubita nkumaremo aka gasuzuguro njye. Ushaka waza nkakubarira nkakubwira inkuru wa muturanyi wa mwaruguru mu Gacyamo, wari uzi ko yabyaye se amanye Tabita, ubu ngubu afite yaribarutse impanga. Ngo Tabita yarabyaye? Amanye impanga, umukobwa n'umuhungu. Ariko si ubundi njyewe hari ibintu njya nibaza buriya nkandatuza nkakubaza. Wa mundi hamwe wajya kunywera agacupa yarikoze gutya. Ngo nyaha gutanga umusoro. Amapingu. Akareka. Amayi ubu ngubu bamujyanye bamukanyaze ihe. Umva rero nkubwire wa mwana we, ntabwo ndi uw'ejo njyewe, unyitondere. Oya se kandi. N'amagambo mwavugaga yose nayumvise. Oya. Harya ubundi sha, ngo nyoko yitwa nde? Ubundi inkomoko yawe urayizi? Mama ndamuzi gutya. Nyoko yitwa nde? Amayi bamwita Siperajiya. Yamaye nka se sabazi twataramye ngo nyoko ninde? Siperajiya, umukobwa wa Madarina, mukecuru wanjye amwita Madarina. Muzehe uramuzi se ko ndeba wumiwe? Muzehe amayi eswa mama we.